Karere kabarizwa mu mujyi wa Kigali ariko kakagira igice kitari gito kigaragara nk'icyaro ari naho ibikorwa byinshi byiganje. Ibi bikorwa bikaba byarakozwe mu rwego rwo kuzamura iterambere ry'umunyarwanda cyane cyane abahatuye. Umunyamabanga nshingwa bikorwa wa karere ka Nyarugenge Mutwara Ezira avuga ko ibi bikorwa bifitiye akamaro kanini abaturage. Ni ibikorwa byiza byinshi umusaruro dutezeho. Icya mbere ni ibyo bikorwa by'iterambere, iyo tuvuze imihanda, iyo tuvuze ibiraro, nuko gutanga akazi abahakora. Wumva ni ibikorwa tuba twakira neza twizeye ababikoze, bitarimo barwemeza mirimo bamwe na bamwe bakora bagati mirimo. Imirimo ya Highway Reserve Force ikorwa neza, ikorwa vuba, igakorwa n'abantu dufitiye icyizere, kuko ni ingabo z'u Rwanda. Ni ibikorwa byinshi byakozwe nazo. Ubu rero n'akazi kandi tubahaye tuba tubizeye, kandi nabo bagakora banga kuza nakwita nko kwisenyera amateka barimo bubaka nka RDF na Reserve Force by'umwihariko. Akomeza avuga ko n'ibindi bikorwa byakozwe neza, ashimira inyera gutabara zabyihutishije, atanga ingero ku mashuri. Nk'uko mwarimu nabivuze ko Reserve Force yadukoreye ibikorwa byinshi, uhereye no kuri aya mashuri, ugiye ku mihanda yakoze, ku biraro yubatse, yadukoreye ibikorwa byinshi kandi ibikora neza no mu gihe kigufi. Urugero nk'aya mashuri bayatangiye mu mpera z'ukwezi kwa cumi, kuko nibwo n'ibizamini by'abasoza icyiciro cy'amashuri ya primaire n'abasoza icyiciro rusange cy'amashuri ya secondaire bamwe bari bagikora ibizamini bya leta. Ubwo ni ukuvuga ko babitangiye mu mpera z'ukwezi kwa cumi no mu ntangiriro z'ukwezi kwa cumi na kumwe, ariko abanyeshuri bagiye gusubira ku ishuri ibyumba byaruzuye. Nitwe mu turere 30 nitwe karere katashye amashuri bwa mbere, nitwe yuzuye mbere abanyeshuri igihe cyo gusubira ku ishuri kigera amashuri yarangiye. Ubwo ni igikorwa dushimira Reserve Force kuko yabikoze neza, kandi vuba umwaka w'amashuri utangira ibyumba byabonetse. So numva ari igikorwa cyiza, Perezida wa Repubulika yatwubakiye amashuri, ni meza, twiga neza, situgiragirwa. Rero ngiye mbibonye numva nezerewe ku mutima wanjye, nshimira Perezida wa Repubulika ndetse n'abo bafatanyije kuyobora iki gihugu, mwumva ari byiza mu by'ukuri, ari igikorwa cyiza badukorera. Rero ku ruhare rwanjye nkaba numva baradukoreye ikintu cyiza, kuko umwana aratsindwa mu wa gatandatu, nabona amanota yo kujya muri interina maze akabasha kujya mu mashuri meza. Ndakeka ko ari amashuri asobanutse, kanyeka ko buri wese abyishimiye cyane. Mukashyaka Aisha ni umuturage uturiye ikiraro cya Rwampala kiri hagati y'umurenge wa Nyarugenge n'uwa Nyamirambo. Avuga ko ikiraro inkeragutabara zabubakiye cyababereye igisubizo, kuko ngo hihishagamo abajura ndetse ngo n'ibinyabiziga bitari bikeya bikaba byaragwagamo bikababera ikibazo kubikuramo. Bire byari bimeze nabi, kuko hari hameze nabi, abajura bakihishamo, abantu bakagwamo, amamoto akagwamo, abantu tukara tutaryamye tubakuramo. Ariko turashimira Imana ko Imana yabikoze bikaba bimeze neza. Ubu imodoka ziragenda, moto ziragenda, nta moto yahacyaga, nta n'umuntu wahanyuraga bwije, kuko hari hateye ubwoba. Ndakubwiye hapfuye abantu bagera muri bane,
umuhanda utarakorwa ariko aho ukorewe umuhanda ni nyabagendwa. Ndashimira Imana ko giye bya mbere nashima ko bampaye inzira nziza. Hari hameze nabi tukamanuka ahantu habi. Kuba dukoreye inzira nziza Imana ibahe umugisha. Abandi nabo bishimira umuhanda wa kilometero 9 zisaga gato bakorewe uhereye mu murenge wa Kigali kuko ubafasha kugera ku biro by'umurenge no kwivuriro cyane cyane ko uno muhanda wambukiranya utugari tune. Ubu rero byabaga bigoranye ukuntu abaturage benshi batuye hano kandi centre de santé n'ibiro by'ubuyobozi by'umurenge biri hakurya mu kandi kagari kugeye byari ikibazo. Uyu muhanda wakemuye ikibazo cy'imigenderanire ari abaturage bagana ku buyobozi ari abaturage bajya kwivuza kuri icyo kigo nderabuzima ni umuhanda uje ufitiye akamaro abahatuye. Ibi abihurizaho n'Ingabire Jeannette uvuga ko biganyiraga gufata umuhanda bagira aho berekeza ahariho hose cyane cyane ngo iyo imvura yabaga yaguye kuko uyu muhanda ngo wabaga umeze nabi cyane. Uyu muhanda udufitiye akamaro ke kanini cyane kuko iyo tuvuye hano tujya imwendo kwivuriro ku murenge urumva ko dufitiye akamaro kanini cyane ko baradukoreye bagize neza. Hari habi cyane habaga icyondo cyinshi cyane n'inkweto wabanzaga gukura inkweto kugira uce mu muhanda ugere imwendo. Byari ikibazo imvura yagwaga yari ibyondo kabona rimwe na rimwe kabura no ko wajyayo ariko ubu ngubu kujyayo biroroshye cyane yuko twabonye na taxi iva Nyabugogo igera Karama ariko ngubu dushobora kuzabona igera imwendo bitewe n'ubwumvikane bw'abaturage. Iki gikorwa kinyera gutabara mu bindi bikorwa barimo kwitegura harimo umuyoboro w'amazi uzagera kuri gereza ya Mageragere uzatwara arenga miliyari imwe y'amafaranga y'u Rwanda ndetse n'amashuri y'imyuga azatwara miliyoni 456 z'amanyarwanda.